Umuvugo. Umva icyo ngusaba. Nterure ndere interuro yanjye, maramutse ikabibaza byinshi, ntere intambwe mbasanga, ungana ahazaza heza, hazira kunsamanya nkiri umwangavu. Ijwi ryanjye nta rindi, ndinda rwose gusambanya nkiri muto, ndi umwangavu rwose urabizi, ndinda icyanyicira ubuzima, nzagira ahazaza heza. Umva icyo ngusaba kandi ukimpe, singusaba bimwe bisanzwe, si ubukungu bumwe mukunda, ni umutima ukunda icyiza, ni urukundo rwa kibyeyi. Ndagusaba kuntega amatwi mubyeyi, wimpunga ari wowe nsanga, wingira igicibwa unyambura uwo muntu, wimpa akato ku ngo mukeneye, ngarukira mubyeyi mbabarire. Ngaho rero nimunsange, twicare mu gacaca, mbaganire ubuzima bwanjye, ubuto bwanjye bwari bwiza, uburere bwanjye bwari bwose, nari umwangavu uzira icyahi. Ubusanzwe nari umwangavu, ndi muto cyane rwose ubyumve, 17 nterwa inda, ntabwo akato n'uwayinteye, nterwa ikotsi n'umuryango. Ubuzima bwanjye buhinduka atyo, sinongeye kwishima ukundi, ubwigunge bubarirwa iwanjye, umwijima usanga umutima wanjye, ni akato nanjye bwanjye. Naratutswe cyane ndatotezwa, umuryango wanjye unyanga wose, abavandimwe banjye baranenga, nturwa mu nzu ntuzwa hanze, mbura agaciro mu muryango. Nuzuye umubabaro mwinshi, nsabagirwa n'agahinda, narashutswe cyane ndatotezwa, mbura umuntu ubwo kubasanga, umpabwa inzego z'ubutabera. Umva icyo ngusaba mubyeyi. Uburere bw'umwana ni we bureba, ubukungu bw'isi ntibukaguherane, ngo yibagirwe inshingano zawe, ngo uzahe umwana ahazaza heza. Umva icyo wakora mubyeyi. Fata umwanya umwe buri munsi, uganirize abana bawe, ubuzima bw'imyororokere, ubabaze n'ibibazo bibaza. Baha amakuru yizewe ku mihindagurikire y'umubiri wabo, ubabwire n'uburyo bakwirinda ngo hato badateshuka maze bagasanga. Ganiriza abana bawe bose, yaba umuhungu cyangwa umukobwa, wibiharira umugore cyangwa umugabo, mwese mubigire inshingano zanyu, murebe ngo muraha abana hazaza heza. Ese koko byari bikwiye? Ntibyari bikwiye mubyeyi, gufata umwana ngo ukasambanijwe, umuce mu muryango mutererane, ntibyari bikwiye mama. Ndakugira inama mwana w'u Rwanda, ubuzima bwawe ni wowe bureba, iraha ry'isi ntukarikunde, ibishuko by'ubumenye byose, kandi ngo ibyo ari byose si amata. Hanze aha hari ibishuko byinshi, amafaranga n'izindi mpano, amagambo aryoheye amaso yawe, amafoto meza n'ibindi byinshi, biragusaba ubushishozi. Mbere yo gufata ibyo aguhaye, tekereza urebe icyo agamije, nusanga kuganisha ahaga, kubitira ku ruzi no ku icyaha, ibyo kwishakamo ibisubizo. Ndakubaza cyane ngaho mbwira, ubona washobora kurera umwana, nawe ubwawe uri umwana, ese kuba umubyeyi mburagihe byakugeza ku yihe ntego? Reba amashuri wiga, niba waguma ukayiga, reba korari ukunda, niba waguma ukaririmba, maze umbwire icyo twakora. Bangavu namwe rubyiruko, nimucyo duhaguruke twese, turwanye ihohoterwa ridukorerwa, dukumire gusambanya umwana, duharanire ahazaza heza, hazira gusambanya abana. Rubyiruko rw'u Rwanda nimube maso, mwibuke ko ari mu Rwanda rw'ejo, mugendere kure ibiyobyabwenge, mwishakemo ibisubizo by'ejo hazaza, muri intore zo ku ruhembe. Leta y'u Rwanda ibari hafi, mwihishire usambanya umwana, mwibuke gutangira amakuru ku gihe, mutange cyangwa adacika, ukama ngo ubukungu bw'igihugu cyacu. Wowe usambanya umwana ndakugira inama, wishyire ubuzima bwawe mu kaga, kuko leta yacu iri maso,
gihane cyane abantu nkamwe n'icy'ubukungu bw'ejo hazaza. Ihane cyane udafungwa, ubwire nabo muhuje ingeso, uzinukwe cyane ubwo bugome, wumve neza impanuro nguhaye, maze urebe ngo turatere imbere. Umva nkubwire ayo wasambanijwe, ihute cyane ugana ubutabera, gana One Stop Center igufashe, ubashe kwirinda inda itateganijwe ndetse n'izindi ndwara nyinshi. Abasambanijwe bagatega inda namwe nimukomere. Nimuhumure ntarirarenga, nimukomere kandi mushikame, mwirinde rwose ibishuko by'ubu, ibyabaye ntibizasubire. Leta y'u Rwanda bibari hafi, mugane inzego z'ubutabera murenganurwe, mwite ku bana mubyaye nta muganya, mukore cyane ngo mwiteze imbere, mukore neza babarebereho. Ntega amatwi nkubwire ikindi kintu, kubyara ukiri muto byica byinshi. Amashuri yawe ahagarara yose, igikuriro cyawe gisubira inyuma, ukaba umubyeyi w'umwana nawe uri umwana. Ni ikibazo kizonze u Rwanda, ni icyorezo kirisubiza inyuma. Ni iki twakora Abanyarwanda ngo turandure burundu indwara ziterwa abangavu, kuko bibangamiye igihugu cyacu? Ntatse ntabaza Leta y'u Rwanda ngo nihagurukire hose hamwe, irenganura abasambanijwe, ihane cyane usambanya umwana kugira ngo abere urugero abandi. Ndangije nshima Leta y'u Rwanda idahwema kutuba hafi, ubutabera bwaratwegereye, umutekano mu gihugu ni wose, utuye neza mu rwa Gasabo. Ngaho rero reka ntahe, reka nsoze ngana igicumbi, mwebwe nkumburwa nkunda, tuzongera dusubire. Muhorane Imana. Yari umusizi usiga uvuza abasigaye bagasigara basiganuza, Uwimana Julienne, intore itorezwa muri yombi Club Muganza, Akagari ka Cyarukara.